Nitwa Munyana Shemsa, mfite imyaka 19 y'amavuko, nkaba mpagarariye intara y'Iburasirazuba mu marushanwa ya Nyampinga w'u Rwanda. Nifite icyizere nk'umunyarwanda kazi ko mbona ko nshoboye kandi ibyo ndimo mbikunze bikaba bintera imbaraga yo gukomeza. Nindamuka mbaye Nyampinga w'u Rwanda 2018 nzashishikariza urubyiruko kuzamura umuco wo gusoma dore ko ari isoko y'ubwenge. Gushyigikira Munyana Shemsa ugenda handikirwa ubutumwa bugufi kandika ijambo Miss ugasiga umwanya kandika 14 kohereza kuri 73 33. Murakoze. Mwana wanjye kandi ntaheza nkiwa.